Aye ma, Ayelele mama, aye ma. Ayelele mama. Mwana wa mama, nyegera nkubaze, ngwino tuganire, duhuze ibitekerezo. Ese iyo telefone yeah. Yabaye ikiyobyabwenge, yabaye ikirangaza, isigaye itwara umwanya. Sister, nzaniye kuri izo mvange zanyu mwana, mbwira ko numva. Hano uko se baza kusuhuza? Mwana, mbakwize mwana. What's up, man? Wanywa iki se? Sha, nzaniye ibiryo mwana, ndashonje. Ah, bose tuvugana urashonje, wowe ku matelefoni ibiki byose. Nabyo ni akazi mwana. Sha, wowe mama azagukubita wowe. Ihorere, menya ko ibyo ni akazi kawe. Basigaye bakwigaho igihe cyose uri kuri telefone, nta kintu na kimwe We. ugikora. Uzi ko Uri nta birenze. Uzi ko Cristiano mwana yambiye. Wowe uri papa wanjye, ubundi ndirirwa nkungukira iyagurire cyangwa ubireke. Sister, Nanjye kukuzanira impuza yo kwa iyeranje. Gahunda zigapfa, stress zikaza iyo utari mu maselfie, uba uri muri skypinga cyangwa uri kulayikinga ku mbuga nkoranyambaga. Yeah. Sister, ibiryo ko biryoshye ntaranabiryaho. Jimmy, bite byawe Jimmy? Amakuru ese? Kuba watinze, kuba wagiye kare, mwana wawe, biba byagenze neza? Gukora, hari indirimbo ndimo gushaka gusohora. Inzara ntiba yakwishe? Ariko niba ari iterambere ry'abato, niba ari ibiki, yewe. Rega mwana, mwebwe igihe cyanyu mwagipfushije nabi, twebwe ni uku. Niko se mwana wanjye, telefone urayirya, telefone ukayiryamira, telefone yahindutse, niyo yahindutse ikigirwamana kuri wowe. Ariko mama. Dore niba ibyo baguhaye nta na rimwe uranatamira. Iryo koranabuhanga, niba ari ikoranabuhanga, niba ari ibiki, ibyo ni ibiki koko? Ati mama. Burya erega mwana wanjye, mba ngushakira ibyiza. Ibibazo by'umbabara ni uko ubwo nk'ubu ngubu. Dore noneho ibi ni ibiki akoze? Yego ko mwana wa Semuhanuka, yewe narageze. Cyangwa ntibyakunda. Narageze ndabona. Reka mbanze ndye. Ikigoryi, ubonye ibintu ukoze. Yewe, niba ari iterambere ry'abato, ariko ntabwo mufite murimo kujya. Iterambere warikoresha neza bikaba byiza, ariko igihe bibaye byinshi ntumenye kubikontorora, ntumenye kubigenzura. Mbabara rwose, mbabara, wanditse wenda n'ibyo ndye bikagera mu nda hose. Yewe, reka ngende mbwire so, wenda niwe wakumfasha, wenda we wapfa kumwumvira. Ibyo ni binini. Warangura. Ibyo njye ntabwo rwose. Njyana kubi rwose. Nkora akazi ka hano, ubundi bashatse umukozi utabinyuramo. Ariko si ubu nk'aho uri mu biki? Ntabwo nabishakaga mama. Njyewe nanga amaheru nk'aya ngaya. Ako amaheru n'aba amaheru. Ubundi se ubibona utareba? Ziba. Iki telefone cyavuga nta kintu. Ariko mama, Undi munsi. mama, Telefone yanjye wamugenga. Ndetse ukibeshya. Ko nakukunda. Ibeshye se ko nawe amaheru kajya kukureka kuri mama? Toka. Uzi ibintu uriya ankoreye? Ni ibiki mba numva muri? Uzi ko nkubise urushyi? Yari kuri telefone, agira agenda ibishyimbo. Ko wagira ngo hano ni iwanyu uri kuza, mujya mumenya ko Aho hano ari ugiye iwanyu. kuvuza mumbabarire, ntuzi ko kimwe Ari he? muhana yacyagiye. Njye rwose ngenda nabirambiwe. Ibi ntabwo ari byo mu rugo rwanjye, turaza Uzi kubonana. mama nawe naza abikora ngo agende, arambiwe, reka reka. Rwose ewa narananiye kabisa. Smartphone. Ahubwo se bite byawe? Amajide Blaka. Smartphone yatugeze nk'ama Ushobora kumbwira gutyo, man, nkakwangiza. Buri kanya turapostinga, akazi ntikagikorwa, reka abana ntibakirerwa, ingo zo sinakubwira. Inshuti zanjye nizo kuri chat zinsanga inbox byahatari. Reba ugonze cyangwa ugonzwe, uri kuri phone, kuri telefone bro. Keveti umuhanda si umuhanda. Kurebye ibintu mba nkora ntabwo ari bizima nanone. Sha, ndimo kubona akazi, sister ndwanye nawe bitari biri ngombwa. Nzi ko hariho umenyera kumpanagurira inkweto, hari umenyera kungaburira, hari umenyera buri kimwe cyose. Ndamutse ngiye gutya nkaba ndi gupfa nabi kabisa. Ndamutse ngiye gutya koko. Sha, telefone nayo yazangurisha amahane ikoranabuhanga. Yo.